wandikiwe ab'Ilawudikiya. Wandikire marayika w'itorero ry'Ilawudikiya uti: uwiyita amen, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka ukuri, inkomoko y'ibyo Imana yaremye, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire, yaba wari ukonje cyangwa wari ubize. Nuko rero kuko uri akazuyazi, udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Kuko uvuga uti: ndi umukire, ndatunze kandi atunganiwe, ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Dore ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha, kabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihane, dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Unesha nzamukurikirana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Turagushimira umwami w'abami kuri uyu mwanya mwiza Nyagasani tugezemo, ariko mbere reka tugushimire yuko wadushoboje udutegure igiterane Nyagasani, amateraniro mu masengesho y'abashiki bacu na bene data, mu ndirimbo, muri za gahunda nyinshi Nyagasani kuva kose ijuru. Uri Mana nzima, uri Mana ituzi, uri Mana idushoboza muri za gahunda zacu. Umwuka wera yirukane abadayimoni bose batuma abana bawe batumva ijambo ryawe. Amadayimoni yo gusinzira, yo kutumva neza ijambo ryawe, yo kurangara, yo gutekereza ibindi bintu bindi, ayo madayimoni se n'andi yandi yose atsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Twumve neza icyo umwuka wera atubwira Nyagasani muri iki gihe cyo kumva ijambo ryawe Mana. N'inyigisho Nyagasani ikomeye idufasha kugira ngo tugire position n'igihagararo cy'umuntu koko utunganye Mana. Mana uhoraho, Mana nziza, uhumugisha abana bawe bose Nyagasani baje, uduhumugisha twese Nyagasani, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana ibahumugisha mwese. Turakomeza inyigisho yacu, inyigisho ya Lawudikiya, igihe cyacu, igihe cyo gusohoka muri Lawudikiya, cyo gusohoka muri Babuloni, cyo gusohoka mu kavuyo k'isi n'amadini, ngo dusange umwami wacu Yesu Kristo adutegure ngo tubane nawe iteka ryose. Turi mu gusohoka kwa gatatu. Yesu Kristo ari gukomanga nk'uko tumaze kubisoma mu Byahishuwe igice cya gatatu umurongo wa 20. Ari gukomanga ku rugi rw'imitima yacu. Uwumva namukingurira umutima we aze basangire ijambo amutegure. Amahitamo ya buri muntu, iherezo ry'ubuzima bwacu ni amahitamo umuntu akora. Ni amahitamo, c'est le choix, it is the choice, a personal choice. Ni amahitamo. Tuzi yuko turi mu gihe cy'umwami Yesu Kristo uri ku ntebe
imbabazi mu ijuru rya karindwi aracyicayeho, ategereje ngo abantu binjire hehe? Mu itorero rye riyobowe n'umwuka wera. Haleluya. Niyo mpamvu rero twebwe ab'iki gisekuru cy'imperuka hari ibintu bitatu. Hari umuntu utuma, watumye ninde? Ni Yesu Kristo. Hari intumwa, William Marion Branham. Hari n'ubutumwa, utuma, intumwa n'ubutumwa. Ubutumwa rero bwacu nubwo tumaze gusoma mu Byahishuwe igice cya 3 kuva ku murongo wa 14 kugera ku murongo wa 22, busobanuwe n'umwuka wera, busobanuwe na Yesu Kristo wenyine. Tugusenga ngo tubutangire vuba, tumenye ubutumwa bwacu. Ubutumwa bwacu nicyo ngiye n'abagenzi banjye bazahangaha tubasubiramo igihe cyose. Uyu munsi ndagira ngo ndangize rero ibijyanye n'intumwa, utuma n'umwami Yesu Kristo. Reka turangize iby'intumwa, hanyuma tujya mu gice cya 3 cy'ubutumwa bwacu. Icy'ingenzi gikubwe mu butumwa bwacu ngo tubumenye umugeni wa Kristo, abazi ubwo butumwa bwe yitegure. Tuvuga ku muhanuzi ubushize twavuze tuti muri iri jambo ry'Imana imirimo yose ijyanye n'umuhanuzi n'intumwa n'ababwirizabutumwa n'abigisha n'abapasitori ni impano ivuye ku Mana. Tubisoma neza mu rwandiko rw'Abefeso. Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 4:11. Ni Imana itanga kuba mbese umuhanuzi, itanga kuba umwigisha. Nta hantu umuntu abyiga kuva ku rupapuro rwa mbere ku rupapuro rwa nyuma, nta hantu badusaba kwiga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ibitekerezo by'Imana. Ni Imana yonyine ifata ikabihishura igihe ishakiye, igatoranya umuntu ikamuha ubutumwa, agenda akabwigisha, akavuga ati ubu ntabwo ari ubutumwa bwanjye, ni ubw'Imana. Abantu bagira amahitamo yabo, ubuhisemo abana amahirwe akomeye cyane, bari mu mugisha w'Imana. Twamenye ko umuhanuzi ni umuntu udasanzwe, ni akanwa k'Imana. Imana ni iki? Ni umwuka, n'abayisenga bayisengera mu mwuka no mu kuri, kuko tubisoma muri Yohana igice cya 4 umurongo wa 24. Yohana igice cya 4 umurongo wa 24. Imana ni umwuka, n'abayisenga bayisengera mu kuri no mu mwuka. Imana ikeneye rero akanwa kacu, cyane cyane umuhanuzi we rero ni akanwa k'Imana. Umuhanuzi ni ijwi ry'Imana. Umuhanuzi ni marayika w'Imana hano kuri iyi si, ni intumwa y'Imana, marayika. Umuhanuzi ni umuhuza wacu n'Imana. Umuhanuzi Imana igira ikamujyamo akavuga ati ntabwo ari njyewe. Mu Gifaransa baravuga ainsi dit le Seigneur. That is what his Lord Jesus Christ says. Icyo Imana ivuze. Imana ikamuvamo, ikamujyamo, akumva arahindutse neza, akumva arahindutse, undi muntu wundi. Umuhanuzi rero ni umuntu udasanzwe, ntawe umukinisha, ntawe umukosora, umuntu udasanzwe ukorana n'Imana. Uyu munsi rero naseze ngo turangize ibijyanye n'umuhanuzi w'igihe cyacu.
icyambere cy'ingenzi kibazo ubushize, Imana ifite amabanga yayo kuva ku banga ry'icyaha cy'inkomoko kivuga mu itangiriro igice cya 3. none igitabo cya nyuma ni umwihariko w'umugeni w'igihe cy'imperuka, umwihariko w'amabanga menshi. igitabo ibyahishuwe bisigara ari ibanga, ni urwandiko rwihariye rw'umugeni wa nyuma uzazamurwa adapfuye, bagira izo mbaraga zo kuzamura, bagire ukwizera gukomeye cyane, kwizera rwose gutunganye. umuhanuzi rero number 1 niwe Imana ikoresha, niwe Imana ikoresha. yakoresheje mwene data Branham, Mario Branham, ngo amasezerano yose ay'igihe cy'imperuka, igihe cya Laodikiya amenyekane. utwanditse hariya niwe Imana yakoresheje mu gusohoza amasezerano yose y'ijambo ry'Imana igihe cy'imperuka. tumwenda tabarinda amasezerano yose nayahe. dufate nk'umusezerano rya kera arahari menshi. fate muri Daniyeli imyaka 500 mbere kwese avuka, imyaka 500 mbere kwese avuka, ari mfugwa Babuloni, Iraki y'umunsi, Iraki yahinduye izina, yari Babuloni, ari mfugwa, asenga ati mana kadusaziye ino. ibintu byavuzwe n'umuhanuzi Yeremiya, bite Imana ireba umutima we. ari umuhanuzi biterwa nkwerekeye igihe cyo gusubira iwanyu cyanyu, nkwereke ibizakorwa byose ndetse n'ibindi bizakurikiraho igihe umukiza n'umucunguzi azaza, n'ibizakurikiraho bikwereke byose kugeza igihe cy'imperuka. imyaka 500 Yesu ataravuka. reka twasome muri Daniyeli 12 reka bikwereke. ariko na mbere yamuritse ibindi kuntu ingoma, aho ngo hari ingoma ikomeye cyane, Nebukadinezar iragiye afata Yerusalemu arayisenya, arabanyaga, urusengero ararusenya rwa Salomo. ubwo hari umusigiti Omar wayisa, aho ngo hazabera intambara bita Harmagedoni. ariko muri Daniyeli, shakisha muri Daniyeli, dusome Daniyeli 12. tujye muri Daniyeli cumi na kabiri, dusome twitonze aho hantu muri Daniyeli. dusome twitonze, ngira ngo twese dufate abazanye za Bibiliya, dusome muri Daniyeli twitonze, mwumve iby'Imana yamubwiye. Daniyeli 12, umutwe w'amagambo uravuga Daniyeli yerekwa iby'iminsi y'imperuka. Daniyeli yerekwa iby'iminsi y'imperuka. imyaka 500 Yesu ataravuka, yerekwa iby'iminsi y'imperuka. umurongo wa 3, kandi abanyabwenge, abize za teolojiya n'abandi, kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure bw'ijuru, n'abahinduriye benshi kubukiranuzi bazaba nk'inyenyeri iteka ryose, nuko
daniyeli bumba igitabo gifatanyije ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. daniyeli bumba igitabo ugifatanyije ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka, imyaka 500 ataravuka Yesu. Benshi bazajarajara hirya no hino bashakisha inzira y'agakiza, kandi ubwenge buzagwira. Reka dusimbuke tujye ku murongo wa 8. Ndabyumva ariko sindabimenya, mpera ko ndabaza nti databuja, ikizaheruka ibindi muri byo ni ikihe? Ikizaheruka ibindi muri byo ni ikihe? Aransubiza ati igendere Daniyeli, kuko aya magambo ahishwe kandi afatanishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Bibiliya ari gusoma isano rya kera, afatanishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Isano rya kera cyose rigashira, isano rishya rikaza kugeza igihe cy'imperuka, afatanishijwe ikimenyetso. Ahubwo ni isano rya kera. Zekariya ni igitabo cya nyuma kigufi ya Malaki. Zekariya cumi na kane murongo wa 7 n'uwa 9. Zekariya 14 murongo wa 7 n'uwa 9. Murongo wa 7, Zekariya 14:14. Ahubwo uzaba umunsi umwe uzwi n'Uwiteka, utaramanywa ntube nijoro, ariko nibigera nimugoroba hazaba umucyo. Tugeze igihe cy'umugoroba w'isi, isi irarangiye. Nibigera igihe cy'umugoroba hazaba umucyo. 9. Kandi Uwiteka azaba umwami w'isi yose. Uwo munsi Uwiteka azaba umwe, n'izina rye rizaba rimwe. Umuhanuzi yazungurutse inshuro 7 avuga ko hari Imana imwe, hari umwami umwe, hari umubatizo umwe. Ashingiye ku byo Imana yeretse Pawulo. Dusoma mu Efeso 4 murongo wa 5. Efeso 4 murongo wa 5, ko hari ukwizera kumwe, hakaba umwami umwe, hakaba umubatizo umwe. Efeso 4 murongo wa 5. Nta mana nyinshi zihaba, nta mana iri hejuru kugira izindi bazishamikiyeho, ntabyo. Mana ni no kwizera ni kumwe, n'umubatizo ni umwe. Haleluya. Kandi Uwiteka azaba umwami w'isi yose. Uwo munsi Uwiteka azaba umwe, n'izina rye rizaba rimwe. Abantu babyigishe, bashaka kubyumva babyumve, abadashaka n'akazi kabo. Tujye hirya buhoro. Malaki. Abafite Bibiliya ndende, hariho igice banditse umunsi w'Uwiteka kuva kuri 19. Umunsi w'Uwiteka, murebe iruhande buhoro nka hano bagiye bandika 4:1, 4:2, 4:1, 2, 3, 4, 5, 6. Abasobanuye ntabwo basobanuye neza. Ubundi ni Malaki igice cya 4 umurongo wa 5 n'uwa 6, nkuko byanditse hariya. Malaki 4 umurongo wa 5 n'uwa 6. Mu Kinyarwanda tukaduti Malaki 3 umurongo 23, 24. Reka nsomaho hano. Dore nzabohereza umuhanuzi Eliya, umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Oni Eliya igihe cy'imperuka, umunsi ukomeye uteye ubwoba utaragera. Umunsi ukomeye uteye ubwoba utaragera.
igihe cy'imperuka hazaza umuhanuzi Eliya, aza kubivuga mu kanya gatoya. Uwo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Niwe uzahuza imyizerere yacu. Abana ni twebwe, ba data ni intumwa n'abahanuzi, nabo bashingiye ku urufatiro ari Yesu Kristo. Abahanuzi n'intumwa bakarushimangira, kuko tubisoma mu Baefeso igice cya 2 murongo wa 20. Abaefeso igice cya 2 murongo wa 20, kuko tubisoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa 10 n'uwa 11, yuko urufatiro rw'ijambo ry'agakiza ari umwami Yesu Kristo, inyigisho ze n'intumwa ze n'abahanuzi. Urumvise yuko ari amasezerano ngo nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere y'uko umunsi ukomeye uteye ubwoba utaragera. Mbere y'uko umunsi ukomeye uteye ubwoba utaragera ni umunsi w'imperuka. Isi ikarimbuka, hakabaho isi nshya n'ijuru rishya, kuko tubisoma mu gice cya 21, 22 cy'ibyahishuwe. Ibice bibiri bivuga ku ijuru rishya n'isi nshya, byose byavuyeho. Mbere y'uko umunsi ukomeye uteye ubwoba zabohereza umuhanuzi Eliya. Turaza kubikwa mu kanya gatoya iryo jambo rivuze, iryo zina icyo rivuze, n'inshingano ye y'ingenzi. Ibintu bibiri, iryo zina rivuze iki, n'inshingano ye ni iyihe, inshingano ikomeye kurusha izindi zose. Reka turebe mu isezerano rishya ibivugwa ku gihe cy'imperuka bidasobanutse, abantu bategereje ibivugwa. Luka 17 kuva ku murongo wa 26 kuza ku murongo wa 30. Luka 17 gatwafate vuba kuva ku murongo wa 26 tukagera ku murongo wa 30. Ariko tugiye hejuru ku murongo wa 20 murebe umutwe w'amagambo. Imigeni Yesu wabivuze, ibizaba mu gihe cy'imperuka, ibizaba mu gihe cy'imperuka. Igihe tubisoma muri Matayo 24 hafi igice cyose, Yesu aganiza intumwa ze n'abizera ababwira ibizaba igihe cy'imperuka. Uwo mutwe w'amagambo hejuru y'umurongo wa 20, ibizaba mu gihe cy'imperuka. Mwumve umurongo wa 23, kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa niko bizaba mu minsi y'umwana w'umuntu, ngo Yesu Kristo. Bararyaga, baranywaga, barongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza urabarimbura bose. Bari kwinezeza, barya, bashyingira, bameze neza. Navuga ati nyabuneka ibyaha byanyu byageze ku Mana, mwihane mwinjire mu nkuge. Inkuge yacu ngubu ni umwuka wera. Inkuge yacu umunsi ni umwuka wera. Iryo sezerano ryacu kubatizwa n'umwami Yesu Kristo, kubatirisha umwuka we, kuko tubisoma muri Yohana igice cya 1 umurongo wa 33. Yohana igice cya 1 umurongo wa 33, kuko tubisoma muri Matayo igice cya 3 umurongo wa 11, kubatirisha umwuka wera. Ubwo Yesu ubwo nyine yabivuze muri cya 3 na Nikodemu, avuga ati utavutse mu mwuka no mu mazi ntuzabona ubwami bw'Imana. Haleluya. Uko byari bimeze igihe cya Nowa, nuko bizamera mu minsi y'imperuka. Abantu bari aho ngaho, ukabwira ijambo ry'Imana, ukabwira inzira y'ukuri yatuma umuntu abona agakiza, bati aca
tereka bati inzira zose uvuze mu ijuru. Yesu Kristo soko yavuze, Yesu Kristo yavuze ati njyewe nzira n'ukuri n'ubugingo, umucyo w'isi ni njyewe, umushumba mwiza ni njyewe, ndi irembo ry'intama zanjye, ndi irembo. Ntabwo avuze ko hari amarembo menshi. Yesu Kristo niwe rembo, mushakishe ujye mu nzira ye. We kujya mu nzira abandi bantu bandi bashyizeho bapfiriye nde, bacunguye nde? Izo nzira z'abo bantu bacunguye nde, bapfiriye nde? Haleluya. Uko byari bimeze igihe cya Nowa, abantu bazatungwa ngo bati abasengaga bagafata iminsi 40 basenga n'abandi bandi bazumirwa. Hari ubutumwa bwacu gukorera Imana hanze yo gushaka kwayo, gukorera Imana hanze yo gushaka kwayo. Watunda amabuye yakanyarira wagira ute, ugapfukama ku misumari ukitera ibisugira ute, ntacyo bivuze ku Mana. Bivuze iki? Bijya muri gahunda yayo. Ntabwo Imana izazana muri gahunda yacu, ni twebwe tugomba gushaka gahunda y'Imana ngo tujye mu mugambi wayo, tujye mu byo dusaba. Iyo ugiye hanze yabyo akazi ka amahitamo yawe uzarimbuka. Ucisha bugufi ushake kujya mu mugambi w'Imana, nta kindi dusabwa. Murebe umurongo wa 28. No mu minsi ya Loti nuko byari bimeze bityo, bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga. Maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeraho. Haleluya. Azaba ku ntebe y'imbabazi kubera agaciro aha umugeni we, amusanganire mu kirere, amurindire iminota 30. Arindira umugeni iminota 30. Abapfuye bapfira muri Kristo abazura imibiri yabo, ubu ngubu bambaye imibiri yo mu ijuru, bari mu kirere cya gatandatu, amanukane nabo. Abazima twese duhindure, twese hamwe twike imibiri y'ubwiza isa n'umubiri we. Bizafata iminota 30 kuko tubisoma mu Byahishuwe igice cya 8 umurongo wa 1 gusa umwe. Ikimenyetso cya 7 umwana w'intama agifungura, abona ituze mu ijuru. Wo kuramya yabuze, Yesu yamanutse, bategereza umugeni we. Byahishuwe igice cya 8 umurongo wa 1. N'igihe cya Loti nguko bakoraga ibintu byose, baratungurwa. N'igihe cy'imperuka abantu bazatungurwa. N'igihe cy'imperuka abantu bazatungurwa. Isezerano rishya muri Malaki, isezerano rishya, Ibyahishuwe 14. Ibyahishuwe 14. Twumve angana mu kirwa cya Patmo. Yohana ari kubwirwa n'Imana ngo yandike, ndetse mu gice cya 4 Byahishuwe Imana imuzamura mu ijuru. Imana imuzamura mu ijuru. Tuhasome Ibyahishuwe igice cya 10 umurongo wa 4. Imana yamubujije kwandika Mwami Yesu Kristo, kandi amubwira ati andika agira ahantu hamwe. Ibyahishuwe igice cya 10 umurongo wa 4. Kandi guhinda kurindwi kw'inkuba kumaze kuvuga, ntaringiye kwandika, nuko numva ijwi rivugira mu ijuru riti, iby'uko guhinda kurindwi kw'inkuba kuvuze ubizigame bibe ubwiru, ntubyandike. Bibe ubwiru, ntubyandike. Arabyumva ati amabwiriza mashya, nta kubyandika. Turebe hepfo umurongo wa 7.
turebe hepfo umurongo wa 7 uko Imana imubwiye ahubwo mu minsi y'ijwi rya marayika wa 7 ubwo azatangira kuvuza impanda niho ubwiru bw'Imana buzaba busohoye nkuko yabibwiye imbata zayo arizo bahanuzi. Abikuye kuri Yohana ati ubizigame ntubyandike amuretse igihe biza ati mu gihe cy'ijwi mu gihe cy'iminsi y'ijwi ry'Imana rya marayika wa 7 marayika n'umuhanuzi mu gihe cy'imperuka igihe azatangira kuvuza impanda avuza impanda n'ubutumwa niho ubwiru bwose bw'Imana uzasohora uko yabibwiye imbata zayo arizo bahanuzi. Kiretse ubwiru bumwe ubwo Yesu yavuze muri Matayo 24 umurongo wa 42 njyamana iyo mirongo. Matayo 24 umurongo wa 42 abwira intumwa ze n'abizera bati mube maso nta muntu uzamenya igihe umwami wanyu azagarukira. Mube maso nta muntu uzamenya igihe umwami wanyu azagarukira. Matayo 24 umurongo wa 42. Nta muntu n'umwe uzamenya igihe Yesu Kristo azavira kuri iyo ntebe imbabazi ngo azamure umugeni we. Nta iryo banga ryonyine umugeni wa Kristo atazi. Haleluya. Mega twihute navuze kwisezerano dusoma muri Malaki 4 umurongo wa 5 wa 6 cyangwa Malaki 3 basobanuye nabi mbeshyira mu mibare yuko n'igice bidahuye. Igice cya nyuma ni umunsi w'Uwiteka, le jour de l'Éternel, the day of the eternal. Uwo murongo uravuga uti nzaboherereza umuhanuzi Eliya. Twihute. Nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere y'uko umunsi w'Uwiteka uteye ubwoba utaragera. Uwo niwe uzasanganya imitima y'abana na base ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Haleluya. Eliya ni izina ry'umuntu risobanura umwuka wa Kristo. Umwuka wa Kristo ni izina ry'umuntu kubivuga risobanura umwuka wa Kristo. Umuhanuzi Imana ihaye n'iryo zina afite ingano y'ingenzi ya mbere yo kugarura abantu ku ijambo ry'Imana. Kugarura abantu ku ijambo ry'Imana. Aza ari umuntu ufite iyo nshingano ikomeye ngo Imana imuhe imbaraga nyinshi z'umwuka wera imuhamirize imutinyure igihe hari amagara cy'Imana agamije ikintu kimwe kugarura abantu ku ijambo ry'Imana. Kugarura abantu ku ijambo ry'Imana. Muri Bibiliya ingiyi uwo mwuka wa Kristo Eliya yakoreshejwe inshuro 5. Reka tuzumve mu ncamake ariko tuzumve mu ncamake. Inshuro 5 umwuka wa Kristo wagarura abantu ku ijambo ry'Imana. Inshuro ya mbere Eliya w'itishubi tubisoma mu gitabo cy'Ababe ba mbere igice cya 17 cya 18 na 19 n'ahantu harehare ibice bitatu 17 18 na 19.
abami ba mbere. Eliya w'itishubi yari afite iyo nshingano ngo agarure ijambo ry'Imana mu Bayisiraheli. Icyo gihe hari umwami witwa Ahabu, aragwa ava mu ijambo ry'Imana. Uwo mwami aragenda akunda umunyamahangakazi Yezebeli, aramubengukwa, aramurongora. Umunyamahangakazi ufite ibigirwamana by'iwabo, muri byo igikuru cyari Bali. Arabizana, aganza umugabo we, aramuganza. Umugabo we ategeka yuko Abisirayeli basenga Bali, ikigirwamana Bali. Ahangaha igice cya 17 biragaragara cyane. Imana ihagurutsa umusaza Eliya, itigenda uhangane na Ahabu, muhangane. Amaya dufite aragenda koko, barahangana. Arambwira ati tegetse yuko imvura itazagwa, kiretse igihe nzabitegekera. Tiye igihe umwami we ati ni wowe wazanye umuruho ku Bayisirayeli. Uretse ntabwo ari njyewe, ahubwo ni wowe. Ntabwo ari njyewe, ni wowe. Asome n'ibintu munasoma kumva abagaragu b'Imana icyari cyo kudatinya. Barahangana. Muzi amateka ukuntu yishe abahanuzi ba Bali 400 n'ibindi byose. Igihe cye gishoje, afite umwigisha witwa Elisa, amukurikira ibyo akora, avuga ati uyu mugaragu w'Imana. Imana ni Imana, itanga ubuzima bwacu ikabucyura igihe ishakiye, ntawe impaka nayo. Elisa asa nkaho agiye kubimenyera, mukurikira. Igihe bigeze ku munota wa nyuma, avuga ati Eliya, we kunzika. Eliya aramubwira ati saba icyo ushaka, saba icyo ushaka. Elisa aramubwira ati umpe imigabane 2 y'umwuka wawe, imigabane 2 y'umwuka wawe. Amagambo ya nyuma baganiriye, Eliya serwakirira azana amafarashi n'ibindi biramujyana kura mu mwitero, aramuha mwitero. Elisa ni igitabo cya 2 cy'abami, igitabo cya 2 cy'abami, igice cya 2. Aho hose naho dusoma amateka. Imana imuhaye imigabane 2 y'umwuka wa Eliya, wa mwuka wa Kristo. Nagira imbaraga nyinshi cyane Elisa. Haleluya. Aho ni isezerano rya kera, aho ni inshuro ya 2. Tujye mu isezerano rishya. Mu isezerano rishya ndagira ngo dusome muri Luka igice cya 1 umurongo 17. Yohana umubatiza ni waje wategure kuza mbere kwa Yesu, n'ukuntu bamwishe ahangana na Herodi, bakamuca umutwe, bamuziza ukuri, bamuziza yuko agarura abantu ku ijambo ry'Imana. Dushakishe muri Luka, turi kwihuta tugere mu isezerano rishya. Luka igice cya 1 umurongo 17. Igice cya 1 umurongo 17.
reka duhere ku murongo wa 16. Ahangaha bari kuvuga bya Zakariya ko azabyara Yohana umubatiza. Ku murongo wa 16, benshi mu Bisirayeli azabahindurira ku mwami Imana yabo. Mwumve umurongo wa 17, azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bya Eliya. Azagendera imbere yayo, imbere y'Imana, mu mwuka n'ububasha bya Eliya. Asanganye imitima ya base n'iy'abana. Asanganye imitima ya base ni bande? Abafarisayo, abasadukayo, n'urubyiruko aribo ba Petero, ba Yohana, ba Yakobo, bizeye inyigisho za Yesu Kristo. Abafarisayo bakomeza imigenzo yabo n'inyigisho zabo bashingiye ku isezerano rya kera. Ntibabona yuko ubuhanuzi bw'isezerano bwasohoreye muri Yesu Kristo. Basanganye imitima ya base n'iy'abana. Haleluya. Murabanga muri Matayo Yesu arabivuga, Yohana azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bya Eliya. Asanganye imitima ya base n'iy'abana, n'abatumvira Imana azabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi, ngo ategure ubwoko bwatunganirijwe umwami. Zakariya ngo ni se, mwumve abantu bapinga. Zakariya abaza marayika ati, ibyo nzabibwirwa n'iki ko ndi umusaza n'umugore wanjye akaba ari umukecuru? Marayika aramusubiza ati, ndi Gaburiyeli uhagarara imbere y'Imana, kandi natumwe kuvugana nawe ngo nkubwire ubwo butumwa bwiza. Nuko dore uragobwa ururimi kandi ntuzabasha kuvuga kugeza umunsi ibyo bizakuberaho, kuko utemeye ko amagambo yanjye asohora mu gihe cyayo. Hepfo muri 21 agace ka nyuma aba ikiragi. Bashaka kujya impaka n'ijambo ry'Imana. Ikiragi. Gaburiyeli abwira Zakariya. Gaburiyeli hepfo abwira Mariya yuko azabyara Yesu. Mu kwezi kwa 6 marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'igarariya witwa Nazareti. Byose muzabisome. Icyo gihe mu kwezi kwa 6 Yesu yavutse mu kwezi kwa 12. La fête de Noël, Christmas Day. Yesu ntabwo yavukiye amezi 6. Ntabwo ari ka prematuré, akantu katavuze kadafite igihe. Haleluya. Mwumve na Yohana umubatiza kunabiraga abantu, mwihane. Tubisoma muri Matayo igice cya 3. Mwihane ati umwami wacu ari bugufi kuza. Mwihane. Akigisha abantu ngo bihane, bisuzume, ababatize mu mazi menshi Yorodani, umubatizo wo kwihana gusa. Haleluya. Aho ni inshuro kangahe? Ya 3. Inshuro ya 4 nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere ku munsi ukomeye uteye ubwoba utaragera, umunsi w'imperuka. Hano twasomye muri Malaki igice cya 4 murongo wa 5 wa 6, cyangwa muri za Bibiliya 23 murongo 23-24. William rero nawe abona izo mbaraga z'umwuka wa Kristo zimuzamwo, ndetse Imana iramuhamiriza, Yesu Kristo iramuhamiriza cyane. Ibyo tugiye kubona mu gihe gito. Inshuro ya 5
ntabwo bavuze neza, ahubwo n'imirimo yabo ni guhangana n'Abayisirayeli igihe iyi si izaba iri kuvaho, iri gutwikwa, hari intambara, hari ibirunga, hari imitigito myinshi cyane, mu gihe kigufi cy'imyaka 3 n'igice umugeni ari mu munsi mukuru. Tubisanga mu Byahishuwe igice cya 11 ngo Imana izatuma abahamya babiri, muri icyo gihe bafite rwose ububasha bwo guhindura amazi amaraso. Uwo ninde? Uwo ni Mose, bwo guhindura amazi amaraso, n'ububasha bwo gukinga ijuru ngo imvura ntigwe. Imvura ntigwe, wabikoze ninde? Ni Eliya. Abo bahamya babiri rero mu minsi mike ishoboka bazigisha ubutumwa bw'igihe cy'imperuka mu Bayisirayeli harokoke 144,000, kuko tubisoma mu Byahishuwe igice cya 7, 144, Ibyahishuwe igice cya 7. Aho ngaho rero umuntu wari ufite mbese ububasha bwo gukinga ijuru imvura ntigwe, Eliya. Amasezerano yose avuga ku gihe cy'imperuka, ayo musezerano rya kera, ayo musezerano rishya, igihe cy'Imana kigeze, Imana irayasohoza. Imana ni umwuka, ikoresheje mwene data William Marion Branham. Yose ingingo ya 2 ngo imuhamirize. Imana yakunze gukoresha inkingi y'umuriro iri imanitse hariya inshuro nyinshi. N'igihe cya Mose, igihe cyo gusohoka kwa mbere, gusohoka noneho uko Abisirayeli ngo bave muri Egiputa basohoke, Imana yakoresheje inkingi y'umuriro. Gusohoka kwa kabiri, Imana ikoresha intumwa n'abandi bari mu cyumba bategereje isezerano. Isezerano nta rindi, ni umwuka wera. Buri muntu babona afite akarimi ak'umuriro mu gahanga ke, ari bene data n'abashiki bacu bose, bwa bwoba bari bafite buragenda, basohoka bikaraga, basohoka ari intore. Pawulo nawe aje utarabanye na Yesu Kristo, ahura nayo ari mu nzira ya Damasiko, ijwi rivamo riti Sawuli, Sawuli, unenganyiriza iki? Aturinde mwami. Ati ndi Yesu urenganya. Pawulo yumva yuko uwo Yesu ari we Yehova, ari we Uwiteka uhoraho, ari we ndiho. Arabikurura, arabisanisha neza n'igihe cy'imperuka. Noneho rero inkingi y'umuriro igaragara ko umuhanuzi avutse mu nzu y'abakene nyakubya. Bagaragaza iyo nzu, iyo nkingi y'umuriro, bagaragaze iyo nzu yavukiyemo, itagira idirishya, itagira umuriro. Bashyireho iyo nzu yavukiyemo, nari hamwe na se na nyina na nyirakuru, batatu gusa. Nyirakuru, nyina wa nyina, avutse babona uwo muriro uraje, urabamurikiye, barumirwa. Nabo batanze ubuhamya, barumirwa. Igihe tubisoma ahantu henshi, ibi bitabo mureba uko ari byinshi byose bivuga ku muhanuzi William Branham. Ntabwo ari n'ibi gusa, ibindi byinshi. Ugasanga bahuriza yuko ari umuntu udasanzwe,
ahangaha baravuga nk'igititire supernatural of the life of William Branham, ngo iby'umwuka ubuzima bw'umwuka bwa William Mario Branham. Ibitabo byose byinshi bandika kuri we. Iyo inzu yavukiyemo muyirebe uriya umuryango ari yavukiye, iyo nkingi y'umuriro iraza igaza. Tugire aho tubisoma, ni muri igitabo William Branham, un prophète visite l'Afrique du Sud. William Branham, umuhanuzi usuye Afrika y'Epfo. Le premier jour de sa vie, umunsi wa mbere wo kubaho, un événement très inhabituel s'est produit. Hazi ikintu kidasanzwe mu buzima mwe. Une petite auréole d'une trentaine de centimètres de diamètre pénétrant avait brillé intensément au-dessus du lit où la mère et le bébé étaient couchés. Uhaza umucyo ungana na santimetero 30. Santimetero 30 ni Bibiliya, munakongera kandi kantu kandi. Ngo umucyo uraza uramurika ku mwana na nyina. Bataza ahantu umucyo uturutse. Ntabwo ari torushe, ntabwo ari ikindi kintu kindi, ntabwo ari torushe. Babivuga ahantu henshi muri ibitabo byose, barabivuga uwo mucyo waje. André Morin arabivuga ahangaha ku rupapuro rwa 11. Cette lumière que vous voyez sur la photo, ngo uyu mucyo ngo tureba ku foto, iyi foto ahangaha. Cette lumière que vous voyez sur la photo entra et c'était au-dessus du lit. Urinjira hejuru y'agatanda. Grand-mère ne savait que dire et cela la fraya. Ngo arumirwa, ngo agira ubwoba. Inde grand-mère, nyirakuru babyaje umukobwa we, arumirwa. Il racontait à l'entourage dans les montagnes. Bari batuye mu misozi, ngo abikwiza hose barabivuga. Uwo mucyo babonye, aho ngaho ni itariki yavutseho, itariki ya 6 kubandika, itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 1909. Itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 1909. Uwo mucyo wakomeje rero kumuyigaragariza. Arakana gato ukuramusanga ijwi rivamo neza yavuye gushaka amazi kuvoma. Eti Branham, uzirinde umubiri wawe, uzawurinde ikintu cyari cyo cyose yuko uzaba igikoresho cy'Imana. Umwana kubita amazi hasi arerukanga, arahamuka, aragenda bibwira nyina. Birakomeza kansimbuke. Noneho ku mugaragaro inshuro ya mbere ubandika mwandike itariki 11 z'ukwezi kwa 6. Tariki 11 z'ukwezi kwa 6 1933. 1933. Il fait un show de photographe. Ariko batiza umuntu wa 17 mu mugezi no hiyo. Ku mugaragaro hari abantu 800 saa 8 z'amanywa, ariko tsinda rya mbere abatije. Mwambaza muti iwe yabatijwe ate?
yari mu itorero yashakaga Imana cyane, amaze kuba agasore gatoya mu itorero ry'Ababatisite. Igihe cyo kubatizwa babatizaga mu izina rya Data wa twese, Umwana, Umwuka wera. Baravuga ati ibyo bintu kubi nta hantu biri mu ijambo ry'Imana, ko nta muntu wabatijwe mu izina rya Data wa twese, Umwana, Umwuka wera. Aravuga ati nyarashaka kubatizwa umubatizo wa Bibiliya. Haleluya. Nashaka kubatizwa umubatizo wa Bibiliya uko intumwa zabatije. Batakanda kasaze atoya bigera kwa Pastor Davis, bigera kwa Pastor ikibazo ki avuga ati nta mubatizo unashaka, nashaka umubatizo soma muri Bibiliya. Igeze kwa Pastor Davis aravuga ati mbo umubatizo batyo arabyemera, abatizwa mu izina rya Yesu Kristo, abatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Agasore gatoya ava aho ngaho atangira umurimo w'Imana. Igihe ari kubatiza itsinda rya mbere tariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu 1933, reka tubasomere ku rupapuro 33 ubuzima bwa biographie de William Marion Branham abacyanditse na André Morin ku rupapuro rwa 33. Hariho n'ifoto ye nuko ngiyo nguri n'ifoto yo mu gitabo, iyo foto ye hariya umve uko byanditswe. Iyo nkingi imuriraza abantu barayibona, abari igicu ku manywa iturutse hejuru imeze itya. Ari kubatiza umuntu wa 17, ijwi rivamo ko ryavuze ngo comme Jean Baptiste a été envoyé comme précurseur de la première venue de Christ, tu as reçu un message qui annoncerait la préparation de la seconde venue de Christ. Uko Yohana umubatiza yaje gutegura kuza kwa mbere kwa Yesu Kristo, nawe nuko uhawe message ni ubutumwa, uhawe ubutumwa utegure kuza kwa kabiri kwa Yesu Kristo. Uhawe ubutumwa. Abantu bafata amafoto, ngari amafoto, ababyumvise bwa mbere bari ruhande aho ngaho baragwa bagira ikintu cy'ubwoba, ariko ijambo ry'Imana n'ijambo ry'Imana ryasohoze nta kundi. Uroherejwe n'ubutumwa gutegura kuza kwa kabiri kwa Yesu Kristo, ngo ave ku ntebe y'imbabazi aze iyi si irimbuke, abakiranutsi b'isezerano rya kera bose, umugeni w'isezerano rishya abahurize hamwe, abakorera umunsi mukuru uzamara igice. Iyo myaka 3 n'igice niho isi zarimbuka n'intambara n'ibiki byose. Ijwi rivamo ku mugaragaro. Haleluya. Ko icyo gihe rero iyo nkingi ikaza ikamuyobora ibyo akora byose, ingendo zose ikamuyobora, nawe agiye. Ahandi yagaragaye ku mugaragaro ni itariki ya 24 z'ukwezi kwa mbere 1950 Houston, Texas, muri Amerika. Houston, Texas niho yagaragaye ku mugaragaro ku rupapuro sanonande. Aho yagaragaye ku mugaragaro, ahangaha bamutumiye mu giterane bagambije ngo bamukoze isoni. Iyi ni foto irimo, ifoto bashyiraho iyo iriya foto, iyo iyi foto. Houston, Texas, muri Amerika. Barayivuze ukuntu byabaye ahangaha, ukuntu bamutumiye, ukuntu bageze bate.
iyo nkingi iyo umuriro iti we kugira ubwoba jyayo ndi hamwe nawe, ndi hamwe nawe. Yahari niho inkingi y'umuriro yagaragaye, bamutumye muri icyo giterane, bamutumye muri icyo giterane. Ubushakashatsi bwarakozwe ngo barebe bari ikintu kindi byemeza yuko ari ikintu kidasanzwe, ikintu kidasanzwe, ikintu kidasanzwe. Yagaragaye ku mugaragaro tariki 8 z'ukwezi kwa mbere 1963 amaze kwigisha bwa bwiru bw'ibihe birindwi by'itorero, birindwi by'itorero kuva ku munsi wa Pentekote ukagera ku muntu wa nyuma uzakira agakiza, atanga amatariki, atanga amazina, atanga iki. Batiye Imana ni Imana. Imuriro yaza irabishushanya byose nka hariya ku gikuta, bimara iminota 15, bimara iminota 15. Ibyo yigishije iraza irabihamiriza biki, kwerekana yuko Yesu Kristo uko yahoze ejo hashize na niyo munsi niko azahora iteka. Ntabwo ari Imana yarangije akazi kayo ku munsi wa Pentekote, irakomeza, irakomeza. Irakomeza gukora kugeza ku muntu wa nyuma. Nibi byose biba, nkunda kuvuga ni nk'ubu ngubu ni saa 5 hafi n'igice, kanya gato araba ari saa 6, kanya gato saa 8, umwijimuzi ubitegeka ninde? Hari president ukomeye cyane wategekana ibihe, nawe aracyakora no gutegura umugeni we. Ibihe birindwi by'itorero, Branham imuhishirira yuko Paulo yari intumwa akaba n'umuhanuzi w'igisekuru cya mbere cya Efeso. Ndaza kubivuga ingaruka kwitegurwa y'umugeni wa Kristo. Bikatugera ku gisekuru cya nyuma gitegura abantu ngo dusohoke muri Babuloni, dusohoke muri iyi si, dusohoke mu madini, dusohoke mu nzira z'abantu, tujye mu nzira ya Yesu Kristo, tujye mu nzira ya Yesu Kristo. Ibihe birindwi by'itorero bishamikiyeho ibimenyetso birindwi, inyenyeri indwi, impanda indwi, ibyago birindwi. Cyose bishamikiyeho ibyago dusoma byahishuwe igice cya 15 cya 16 nirimbuka. Ibyo byose badusaba gusohoke muri Babuloni, bwoko bwanjye musohoke muri Babuloni, mwe kwiyanduza n'ibyaha byabo, mwe kuzahabwa ku bihano byabo. Bande abari muri icyo kintu cya Babuloni. Babuloni ni kimwe na data barinda. Babuloni ni ikintu kimeze nk'akavuyo, nka serwakira birimo ibyaha, birimo amadini, birimo by'isi, iby'ubwami bwa Satani. Bigeze igihe rero Imana ibahane, yihanukiriye bari muri Babuloni, ibahane yihanukiriye. Yakuzabahana umugeni yapfuye kuri iyi si, yamujyanye. Haleluya. Ibi bitabo uko biberetse birimo ubuzima bwa Mweneza Branham, n'ibyo bintu byose birasobanuwe neza cyane. Itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu 1964 mu mujyi bita Dallas mu Texas, afatwa ifoto yo nyenyi iri ku rutugu rwe. Voilà, iri ku rutugu rwe, afatwa ifoto niyo nyenyi iri ku rutugu rwe nkanga, iri ku rutugu rwe.
dukomeze. Murumva yuko ingingo ya mbere y'umuhanuzi ariwe Imana yakoresheje ngo isohoze amasezerano yose yavuzwe ku gihe cy'imperuka, ari amasezerano ay'igihe cya kera, ari amasezerano ay'igihe cyacu, yose akubiye mu ijambo ry'Imana, uyasohoze biramukoresha. Ingingo ya kabiri ni inyigisho, ntabwo ari ikibwiriza. Imana yamuhamirije kuva akivuka, n'igihe yapfiriye ye biramukoresha cyane. Ingingo ya gatatu, Imana yamuhaye impano idasanzwe, impano ikomeye cyane yo gukiza indwara zikomeye n'izoroshye zose, n'abantu bafite ubumuga, n'abantu bafite ubumuga, impano idasanzwe. Abantu bafite ubumuga. Nga turebe ikindi gitabo kindi, Goldesay Branham, impano idasanzwe, kuri rupapuro rw'170. Iyo mpano idasanzwe Imana imuha ikimenyetso. Dusome iby'icyo kimenyetso. Un diagnostic surnaturel, kumenya indwara biturutse mu mpano idasanzwe, impano y'umwuka. Le premier signe, ikimenyetso cya mbere, quand l'ange est apparu au frère Branham, igihe marayika yasanze mwenda wa Branham, il lui a dit comment il allait pouvoir détecter et diagnostiquer, ni nka muganga diagnostic, ngo ashakishe ibimenyetso by'indwara, toutes les maladies. Et quand les dons seraient en opération, frère Branham pouvait sentir en tenant la main droite du patient pour sentir des vibrations diverses. Aravuga ati iyo mpano mwene data Branham akoresha ukuboko kw'ibumoso, agafata umurwayi ukuboko ikiganza cy'iburyo, wakoresha mbese ibumoso, akamukomeza, yamukomeza iyo daimoni imurimo, akumva mbese ni mu ndebe bikamera bitya, byamera bitya, ndetse akuma nk'umuntu ufashe amashanyarazi, akihangana akamukomeza, atigira kwizera gutunganye, atuma Yesu Kristo aranga kukize, agira kwizera gutunganye, kandi ifite kwizera, iyo ndwara ikakuvamo, ibyo bintu bimeze nk'amashanyarazi bikarangira ako kanya. Aturakize, shimira umwami wawe Yesu Kristo, ntabwo ni njyewe ugukijije, nta bubasha mfite, ndi umugaragu wa Yesu Kristo, Yesu Kristo ugukijije. Haleluya. Anga ndavuga rero antenne la main droite du patient, anga ni 170, tumve 162. Anga ari kubivuga neza. Quand l'esprit qui afflige la personne, en contact avec les dons, cela provoque la perturbation physique. Si forte comme voit la main du frère Branham, qui titira des vibrations. Car l'esprit oppresseur est chassé au nom de Jésus-Christ. On voit la main rouge un peu gonflée du frère Branham revenir à son état normal. Abantu bakabona icyo kiganza cye no kubako kwe bikaruka bikamera neza. Za vibration n'akantu kameze gatya, Kinyarwanda ijambo nabo
mwumva ngaha rero, connu pour avoir contribué à la guérison de plus de 35 000 personnes pour des maladies graves telles que le cancer, la tuberculose, le diabète. Ati yakijije abantu plus basaga ibihumbi 35, basaga ibihumbi 35 ahantu yagendaga nka Afrique du Sud. Kino gitabo asura Afrique du Sud, bazanaga amamodoka, amabisi yuzuye abarwayi, abafite imbago, bafite rwose ubumuga, bamaze ubuzima bwabo bwose. Ayo mabisi agasubirayo ari vide n'iki, adafite umuntu n'umwe, adafite umuntu, bose bakiza kuba ati izere Imana umwami wacu Yesu Kristo, ndayizeye nanjye. Ati ngwe nangahe imbere anga bavuze ngo abantu bafite indwara zikomeye ibihumbi 35, plus de 35 000 personnes, aveugles, paralysées, atteintes de cancer, de poliomyélite, de la tuberculose et d'autres maladies encore beaucoup plus graves. Mais c'est indwara zine zikomeye cyane. Poliomyélite n'abangaba bafite akaguru mugaye, kanseri, paralisi, abatabona bagira. Donc miha iyo mpano byose mbajije izi mpano ko ari nyinshi cyane, reka dukomeze tuzivuge. Uku niko na Yesu Kristo yakoresheje anga kuri isi. Tubisoma muri Yohana igice cya 6. Yohana igice cya 6. Yesu afite abantu benshi bamukurikiye, ariko bashaka iki? Iby'umubiri. N'ugukurura kwa mbere ngo abantu baze ari benshi, hanyuma bumve ijambo ry'Imana. N'ugukurura kwa mbere, abantu bakunda ibintu bifatika by'umubiri, byo gukira indwara, byo kubona akazi, byo kubona icumbi, ariko bamubwira ibintu iby'umwuka, byo kwitegura kubona n'Imana yacu akishima mu mutwe. Akishima. Next. Umuhanuzi William Marion Branham yahawe n'Imana impano yiyerekwa. Twabyuze ubushize muri 33 watangiye rwose kugwiriza. Imana imureka ibintu bikomeye bigiye kuba, arabivuga, arabyigisha, ntabwo ibanga. Yerekwa ntabwo ari inzozi, niyerekwa. Imana ikamurika ibintu bigiye kuba bikomeye. Muri ibyo bintu byiyerekwa rero, yabonye, twabyize hanga muri iki gitabo ngo mugifite, kamabwire urupapuro rwabyo. Muri igitabo cy'ibihe 7 by'itorero, yabonye Mussolini. Mussolini, perezida wa Italy, agiye gutera Ethiopia. Ethiopia ni igihugu kitamenye abakoloni. Uwo Mussolini agira ati afata icyemezo, arabatera, ariko Imana azavuga ati azabatera ati igihe gito, adatsindwa asubire iwabo. Atsindwe asubire iwabo. Ibi ngibi twabivuze ku rupapuro 329, igisekuru cy'itorero cya Laodikiya, ukageza ku rupapuro 330. Mussolini agiye gutera, biraba koko, hashize igihe gito biraba. Abona umunya-Autrichia witwa Adolf Hitler agiye gushoza intambara ya kabiri y'isi, aramuvuga n'izina rye. Muri 33 yashize imyaka 39 intambara iratangira. Yarabivuze, yarabyigishije ku gicaniro. Abona ibintu 7 narababwiye byose,
ariko ikintu cya gatandatu ni umudamu uzamuka muri Amerika akaba perezida cyangwa vice perezida, sinzi niba bashatse iyo foto. Kamala Harris. Gutora no muri Amerika by'abadamu byatangiye mu mwaka 1960. Wabivuga muri 1933. Abivuga muri iki gitabo cy'ibihe birindwi iby'itorero, abivuga muri Desemoma, abivuga mu byumweru 70 bya Daniyeli, ndetse ahangaha avuga n'umwenda yari yambaye, igika cya 207, avuga n'umwenda yari yambaye nguriya we nanazinya kangaka kugira ngo bereke uyu mwenda yari yambaye. Abivuga muri 33, bisohora itariki 20, mwumve, bisohora itariki 20 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2021. Kamala Harris ni imvange y'umwirabura uturutse muri Jamaica, umwindikazi uturutse ahantu bita Chennai mu Buhinde. Nagezeyo ndi na mushiki wanjye aho hantu Chennai. Muri Kamala Harris uyu mwenda avuga n'umwenda, reka mbasubire ahangaha bigumisheho uwo mwenda. Umwana uzavuga 207. Maintenant, je dis, j'ai vu une grande femme se lever, ravissante, vêtue de façon royale, avec du violet. Abandi kandi igika cya 207. Natanabonye umugore mwiza, ravissante, wambaye neza, wambaye imyenda ya violet. Violet mu Kinyarwanda ngiri ribara, ntabwo ari bururu, ntabwo ritukura, ni nk'agatambaro nitwaje, nk'agatambaro violet, imyenda isitya. Murebe ukuntu yambaye n'ipantaro ye nuko abona kwambara amapantaro, yambara ikoti n'ipantaro. We vice perezida wa Amerika, vice perezida wa Amerika Kamala Harris, habillé de violet n'umwenda. Mani mwereka umwenda zambara. Cyasohoye itariki 20 z'ukwezi kwa mbere 2021 bari kurahira we na Joe Biden. Abivuga mbere ahangaha bivuze mu uyu mwaka no mwenda yambaye les 70 semaines de Daniel. Mwumve n'igika cya 207. Ibingiye yabyigishije les instructions de Gabriel, la 67e semaine, itariki 6 z'ukwezi kwa 8 1961. 1961 bisohora nyuma y'imyaka 40, imyaka 60. Murebe muhanuzi, ntawe ukinisha umuhanuzi, n'umuntu udasanzwe, n'intumwa idasanzwe y'Imana. N'intumwa idasanzwe y'Imana. Mu rwandiko mu gitabo cyangwa Ingoma 2 igice cya 2 umurongo wa 20, wizere Imana yawe, wizere n'abahanuzi bayo, niho uzakubwa neza. Wizere n'abahanuzi bayo, niho uzakubwa neza. Uzakubwa neza. Haleluya. Iyerekwa ibyo mu ijuru Imana igira icyo nandi yabimwereka ko bandika le choix d'une épouse, amahitamo y'umugeni. Le choix d'une épouse, amahitamo y'umugeni.
twandike igika le choix d'une épouse amahitamo y'umugeni twandike igika cy'ijana na 93 igika cy'ijana na 93 j'ai une vision ati nabonye niyerekwa y'umugeni wa Kristo. J'ai vu le beau groupe de femmes s'avancer. Elles étaient très belles, mises, de longs cheveux bien arrangés derrière. Elles avaient des manches d'Égypte d'une manière soignée. ati nabonye mbese abadamu bambaye neza bashokoje neza imisatsi miremire bazinguye bikwishe bambaye neza abadamu. En avant soldat bagenda nk'abasirikare ba Kristo marcho au combat abasirikare bagemeze ku mu ntambara bari kugenda. Umugeni ni twese n'abasasa nkanki ndakageni ka Yesu Kristo. Haleluya. Kimyaka 18 hagati 18 na 21 twese nugaruka hagati 18 na 21. Pendant qu'elle défilait, je me tenais debout. Un esprit, c'était l'esprit de Dieu a dit, voilà l'épouse. J'ai regardé et mon cœur était très heureux, très heureux. Elle est passée derrière moi. Je l'ai entendu revenir. Je l'ai entendu revenir de ce côté-là. Cette avancée, cette même épouse qui était partie dans la direction là. Ces jeunes femmes sont revenues et chacune était vêtue de costume national du pays d'où elle venait. Umwenda w'iwabo. Dari costume national. Umwenda w'iwabo. Hallelujah. Angatanze urugero comme la Suisse, l'Allemagne, ainsi de suite. Mu Suisse ibudage aterese n'ahandi ariko imyenda miremire imisatsi miremire mwumve chacun portait cette costume national yambaye avec des cheveux longs akugati n'imisatsi miremire exactement comme celle du début ati comme celle nabonye mbere. Et les voici qui venaient en marchant ati bazari kugenda bose bari kugenda en avant soldats chrétiens ati kadutera imbere abasirikare ba Yesu marche au combat batugere mbese nk'abantu bagiye nko kurwana. Quand ils sont passés devant la tribune ati baciye mbese imbere ya tribune nka stade où nous étions aho Branham Garari toutes en même temps elles ont tourné les yeux dans notre direction. Baramureba barakebuka baramureba. Elles ont commencé à s'élever dans le ciel. Alléluia. Elles ont commencé à s'élever dans le ciel. Baratangira barazamuka mu kirere. Alléluia. Elles ont commencé à s'élever dans le ciel. Baratangira barazamuka mu kirere. Yagira amahirwe n'Imana imwereka ikirere cya gatandatu aho abakiranutsi bisarano rya kera aho umugeni watubanjirije w'igisekuru cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu cya gatandatu ndetse n'iki turimo abasaruwe imbere ahantu bari yinjirayo. Abantu igihe bamubonye baramumenya baraza baramuramutsa bakivugana n'izina rye ati ye umuntu umeze nkanjye umusaza rukukuri ugasanga ari agasore gato agakobwa ke sharorose
kaza ari inkumi ati ni Charles Branham ati ye kaza ari inkumi muri ubutumwa iyo umwana atari yagera igihe yamenya ikibi n'ikiza ngo ahitemo ikibi Imana yamusaruye ajya mu ijuru uwo n'umugeni wa Kristo n'umugeni wa Kristo ataragera ku myaka y'ubukure yamenya ikibi n'ikiza Imana ikamusarura n'umugeni wa Kristo adutegereje amenya abantu umugore waraza Hope umugore wa mbere wapfuye haleluya tugerageze kwihuta iyerekwa gatanu umuhanuzi William Mario Branham number 5 next number 5 yahawe n'Imana impano yo kuzura abapfuye muri bitabo bivuga yuko yazuye abantu batanu nta mwanya mfite wo gusoma izo mpapuro amasaha yagiye wo abana avuga naka kana kazutse ressuscité après avoir été tué dans un accident uyu mwana we afite amateka Imana yabimweretse imyaka ibiri arabyigisha arategereza yabimweretse mbere yuko imyaka ibiri biba ategereza imyaka ibiri yagiyeyo muri Finland akana kapfuye abantu baravuga ati uyu muhanuzi uturutse kure muri Amerika reka tumusabe asengera umwana igihe amubonye aravuga ati ibi bintu nabibonye hashize imyaka ibiri aramusengera akana karazuka na Mexique naho nuko umuntu yapfuye byarangiye akamusengera akazuka hari umubyeyi waje afite akana kapfuye ashaka inzira ngo amugereho bakiraga imirongo yo gusengera abarwayi gafata igihe kirekire bisa garuha cyane ashaka ukuntu yatambuka agira ate ati nimumurekaze hagati y'akana kapfuye aramusengera akana karazuka akabyeza akaba ati ntabwo ari njyewe ni umwami Yesu Kristo ubikora ntabwo ari njyewe ni igikoresho cye iyo tugira umwanya masomemiye muri ibitabo nazanye ibyo bintu zageze ibyo bitangaza bishimangira umuhanuzi w'igihe cy'imperuka kuvuga bikaba mwari kabwite vuga maribuka igihe cya Mose n'Abayisiraheli ageze ku nyanja itukura abantu bararira babonye amafarashi y'ingabo za Farawo nyuma baje n'imbaraga hano hari imisozi inyanja itukura hariho ikibwiriza pourquoi crier parle ati mpamvu kimutaka Mose mpamvu kutaka vuga biraba utaka sibiki abantu batazi Yesu Kristo bataka ndapfuye wenda ndashize ayo n'amadayimoni akumara katala byanjye pourquoi crier parle we gusakuza kuvuza induru senga uvuge haleluya igihe Mose abyumvise iryo runana ry'Imana imbaraga ziraza fate mu ntoki hejuru amazi barambuka usanga za Farawo igihe zije n'imifarasi binjiramo amazi aramanuka yose arabishira bamara hari mushiki wacu mwiza Hati Right yose nagiye Hati Right bamuka mu bitabo cy'ijanga afite ikibazo cy'abana bamutesheje umutwe abana b'ingimba abahungu babiri bamutesheje umutwe igihe Branham baravuga ati saba icyo ushaka
saba icyo ushaka ni ku mwami ambwiye. Yagusaba amafaranga, yagusaba imyenda myiza, akajya yambara buri gihe agahindura imyenda, yaragusaba icyo ashaka. Ntiyatekereje ko ati nsabye agakiza k'abana banjye, uranamuti ndakaguhaye mu izina rya Yesu Kristo, ndakaguhaye mu izina rya Yesu Kristo. Nabo bana barapfukama basengera, barakomeza baba abana beza, abakristo beza, atarakaguhaye. Bagiye mu ishyamba, akunda kujya mu ishyamba guhiga, ariko bashaka ngo asenge yiherere umwami wacu Yesu Kristo. Haza imiyaga ikomeye cyane, la tempete, imiyaga ifite imbaraga itsinda biti n'urubura n'imvura. Hari hamwe n'abagenzi be, yumva ijwi riramubwira iti vuga, vuga. Aravuga ati hagarara. Umwanya ba umuyaga n'imvura n'ibiki n'urubura birahagarara, haza izuba. Barakomeza gahunda yabo, bakomeza gahunda zabo. Sasa abantu bagiye aho mu ishyamba, inzuki ziraza ngo ba zimushyiraho. Ijwi riramubwira ati vuga. Aravuga, ziramutondagira, ziramugira, ziramukomeretsa. Yaciye bugufi ya ferme, atabizi, haza imfizi yirukanka ashaka kumwica. Ijwi riramubwira ati vuga. Aravuga ati hagarara. Hagarara imbere, baratumbirana, bararebana, arakomeza aragenda. Imfizi ku mahungaho, imfizi ku mahungaho aragenda. Ni ibintu byinshi cyane, byinshi cyane, kuko bikaba. Saa sita n'iminota 5 naziye bita ngo bibasomere, bibasomere. Kuvuga bikaba. Kuvuga ntabwo ari njyewe, ni Imana. Uri muri nge aruta uri muri iyi si. Rwa mbere rwa Yohana, igice cya 4 umurongo wa 4. Rwandiko rwa mbere rwa Yohana, igice cya 4 umurongo wa 4. Uri muri wowe aruta uri muri iyi si. Uri muri iyi si ni adui, ni umwa Satani. Uri muri wowe ni umuremyi wa Satani, ni umwuka wera. Umwuka wera niyo Mana nzima ikurimo, ngo tube ubuturo umwuka wera isano ryacu. Haleluya. Kuvuga bikaba. 7 plus 1. Ahangaha rero ku bagenzi banjye twigisha, hari pastor ahangaha n'abagenzi banjye twigisha, hano yakoreshaga cyane amaze kubwiriza, akabikoresha impano ya kabiri, gukurura kwa kabiri. Mu Gifaransa le discernement, mu Cyongereza discernment. Niki ni ukumenya iby'umuntu wese, ubuzima bwe, ibibazo yahuye nabyo byose ukabimenya. Mukubise gusa amaso atya